ikizaniki dusigaye dushaka ngo tuboneke imbere y'abantu kandi tutigaze dutinda imbere y'Imana ejo bundi turi hariya twigishije ijambo rivuga ngo abantu bari mu gushaka kurwana intambara zo kumugaragaro batarasinda izo mwibanga mwibanga ukabuga ifite urwango rwose ariko umunsi wo kuvuga umuntu ukamushaka ngo bavuge ngo ndamukunda kandi iriya nturari usinda urwango pi ntushobora gusinda Goliyati utarasinda intare n'iduha kuragira ngo amavuta yo kwitukuza neza atuma umukobwa bamukunda nushaka uba ufite ubuto nushaka uba ufite rukotori ariko niba ufite imbaraga zo mutima icyo imana yakuvuzeho kizaba ijambo ry'imana aravuze ngo wa munyembaraga we haleluya nimo kumva hari umuntu ndimo kuvugana nawe sinzi uwo ariwe ariko hari uw'imana iri kumbwira ngo ko barumva njya nibaza ukuntu abasore barimo kubyina hano igisirimba bakaririmba korari neza bagakora umurimo w'imana ni mwebwe abapastori b'ejo ese nabejo ni nk'abanone yeme ko murabona bamuzehe baba bakije kuyobora itorero mu mijyi igisigaye ni ukurisengera no gutanga inama ariko kuri uyu muvuduko w'umujyi ntabwo twaba tugitekereje ko abasaza bakoze umurimo w'imana mu gihe cyabo baba bakije ngo birukankane n'uyu mujyi wa Nairobi kuko harasaba abasore harasaba abapastori bo muri iki kinyejana bameze nka ba apotre bisengo bameze nka ba mushumba espoir n'abandi namwe mwese bayumbe kugira ngo bumve bagendane n'iki gihe ariko bakigisha imana bazi kwiruka kuko igihe kiruka haleluya yabayansuye abana bavuga ati mama uyu ni inshuti yacu kamubaza amazina rye narangiza nkamubaza warashatse oke ntarasha nkaba ujye usengera uwo muzashakana sinitaye kumenya ngo gahunda ifite ryari ariko utangira kera nubundi ntuzoshe kugeze inyuma y'inzu ngo ubone gusenga nubwo naho imana yakumva haleluya umuntu asigaye amavuga ngo ndumuvuga butumwa mpuzamahanga kandi ntabe n'umuturanyi ntazi ko akijijwe haleluya ngo ndumuvuga butumwa mpuzamahanga nta muntu n'umwe urazana kuri Yesu haba n'umuturanyi wawe utaramubwira ibya Yesu haba n'uwo mukorana ntazi ko wakijijwe haba no mu kazi ntuza ashaka kwerekana ko ukijijwe warangiza wagera hano ukamuvuga ngo ndumuvuga butumwa mpuzamahanga Yesu aravuga ngo muzahera i Yerusalemu haleluya muzahera i Yerusalemu yawe twavuze ngo i Yerusalemu ni mu wawe umugore wawe umwana wawe umugabo wawe abanza amenye ko nawe uri umuvuga butumwa ejo bundi 2028 twarayuje dushakanye ntabwo turatongana ko simvuze ngo ntituragira umuntu ubabaza undi ako ngako naba mbeshe kubabaza undi bibaho ariko wamubabaza ntumubwira ako kanya ukazarinda umunsi w'ejo ukamubwira uti uburyo ejo rya jambo wavuze ryarambabaje ukavuga ati nibyo niki cyabiguteye ukavuga uti burya naribeshe cyane ngaho mbabare burya nashatse kuvuga gutya nawe akavuga ati ariko nanje sinzi ukuntu ntabwo gutongana ari igisubizo abantu buzuye umwuka wera bagira imbaraga mu migani haravuga ngo utsinda uburakari ngo arutindwari buriya ibintu byinshi kubera ko tutaba dufite umwuka wera ngo agukarume uburakari bwazamuka ukabuvuga imbere y'abashitsi n'abana n'abaturanyi bose umugabo n'umugore bagatonganira muri saro tambara ngufite iyo dusenze tukabaza imana ugiye gushaka uravuga ngo mana nyereka igufwa ryanjye aho riri nyereka n'ubura bwanjye aho buri uragira ngo hari igufwa ryova kurinde ugatambuka ntibishoboka wageze hano kuko amagufwa yipanze neza amina iyo rero amen wosinda urugamba ko ku misozi wosinda izi miheto wosinda abagabo b'ibihangange ariko dondi y'umugore mu gutwi ninjoro na mu gitondo nubwo yokubwira ngo sinshaka nyoko na sohana tubyumveje akabisubiramo tubyumveje wundi akabisubiramo uzasoza ubataye imana itubabarire kuko ijwi ry'umugore udakijijwe ngo rijya rimera ngo nk'imvura y'urujojo igitonyanga kimwe cyo mu mutwe kiyake gutonyangira mu gitondo na ninjoro wogeraho kumvugiye kubora mu bwonko ukavuga uti pu reka mpunge ngende kuta mbese nta I don't care mbese kujya gushaka umukobwa udakijijwe bitwaye apfa kuba afite amaguru meza apfa kuba ari umukobwa muremure uko ubishaka ashobora kuba ninde wakubwiye ko abuze uyu mwuka wera hatabamwe abarebare ninde wakubwiye ko abuze uyu mwuka wera hatabamwe abakoza abakobwa beza cyane cyane ko uyu mukobwa yuzuye umwuka wera aba ariho igikundiro cy'imana di yamara kukwitaho yaguha urukundo yaguha keya yakumva
umugore ukwiriye. Haleluya. Ariko Samson ntiyumvira ajya mu Bafilisitiya amaherezo ngo amaze gushaka Delila amugena. Ariko ikibazo hari ahantu bari mu gutakariza imbaraga. Imana itubabarire. Umuntu agatangira afite imbaraga, agatangira afite isezerano, akaririmba hanga akabyina. Ariko yaje gushaka agashaka Delila. Uzamunogora amaso, uzamukuramo imbaraga, uzamushongoza akamukubita hasi. Bene se ijambo ry'Imana aravuga ngo uwo munsi Samson aza ngo yabwiye se na nyina mwihangane ba Delila ntabwo ari abo bakobwa muri kumwe ni barya abakobwa b'Abafilisitiya duha tuvuga ndabashuhuje mweze na ry'umwami wacu Yesu nshimi Imana kubwikaze yanyu ndumva hano mwahagaze ubwa kabiri muri uru rugendo ariko ndumva mwarakomeje kwishimira kudutumira iyo umuntu aje bwa mbere uri umushyitsi yenda batakuzi ashobora kuguha gatute ariko iyo batagukunze ntabwo wakongera kugaruka aho ngaho muri iyo safari si ubwo bashumba iyo bitagenze neza ntabwo baba bavuga ati turaza gusigara tubireba ukuntu tubikosora ibyo ibyapfuye ariko Imana ishimwe ko nta byapfuye ahubwo byararemetse haleluya turabashimiye rero groupe ya dutumiye y'abanyamasengesho kugira ngo tubashe kubana hano kandi Imana ibahumugisha hano hari umuhungu wanje ndifuza ko yaza yenda mu mwanya baduhaye tugafatanya hano Claude niba harakaririmbo gatano muririmbyi yenda ashobora kuba akiri umushyitsi muri iki gihugu ariko mushase mwamufata neza kuko twebwe twasigaye turira rwose mu Rwanda ko yagiye ariko turabonga ngo abanyakenya babonye umugisha urumva twaririmbanaho akanya gatoya Hallelujah. Kaporo mfashe. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Muraho yeme. Nari nkumbuye hano hantu. Maze iminsi kabisa kare nasanze revera hanze niho ariko untonganya numva koko hari ikintu kiri ku mutima. Maze igihe narahuze ariko ndashima Imana ubundi aha ni mu rugo amen aha ni mu rugo ngira ngo abantu basengeramo hano barabizi iyo ngeze hano mbageze mu rugo ndashima Imana ko nongeye kugira amahirwe yo kugaruka icyo ni icyambere nshimiraho Imana ndashima Imana ku bashumba baha harimo Pastor Espoir wabashe kuboneka n'abandi batabonetse Imana ibahe umugisha mu by'ukuri kuba bara duhaye ikaze kuva naza rinotorero narigiriyemo umugisha Imana ishimwe icya kabiri ndashimira na konongeye kubona mama buriya hari abantu bagira ababyeyi mu buryo buri biologique mu mubiri bagakora inshingano zabo nk'ababyeyi ariko uyu mama mureba yamfashe nyiri umwana muto cyane muto kabisa namenye ubwenge mbiwe kuko numubyeyi wandeze imyaka 20 na ariko ikintu gikomeye niba hari abantu banzi wenda nkorera Imana fondation sinzi ukuntu nabyita development na concrete kuko na nubu aracyandera tutari kumwe niwe mbikesha haleluya kuburyo yajya afata audio akanyohereza akambaza bimeze bite kuri uteganya iki agakomeza nkurikirana mu muhamagaro wanjye rero ndashima Imana ko nongeye kumwakira hano na yaje adusanga by'umwihariko twabanyeho ejo bundi ahantu yari ari mihango hanyuma ndavuga nti uyu munsi ngomba kuza hano ubwo yaje hano hano ni mu rugo nanjye ngomba kuza noneho tugafatanya haleluya icya kabiri ndashimira Apotre Bisengo buriya yakoze akazi gakomeye mu ivugabutumwa ry'uyu mubyeyi wacu yaramudufatiye buri rugendo rwose ajya mu deplasa ni umanaging ingendo ze mu buryo twebwe wenda nk'abana yaraje asanga tutari kubishobora kubera ko nta link nta connection ntago tura nge sindamenyera n'iki gihugu aho nta henshi simpazi ariko yatubereye sinzi ukuntu nabivuga yeme mwarese tukamukomera amashyi kubw'uyu murimo yakoze numukozi w'Imana twarabizirikanye Apotre Imana izaguha umugisha kandi isubire mu byawe haleluya rero ndashimira n'abashumba bo muri iri torero bamwakiriye
n'indi minsi yose yabanjije hano hamwe n'ibyo Imana duhana umugisha reka turirimbane indirimbo imwe twaririmbaga mu rugo haleluya Chogoda kuvuga umusarama Yesu yiciweho kandi cha igihaniro cyababi yakubiswe makora iryana cyane nyamari Joya bi kone wa shaka kugira wa kizabamu kome asingizu ngami Yesu muganura wa bazu te. Hallelujah! God, I am away. Kumusaraba umwami wanje ni utuwa gukira mwenye nawe mwenye nawe ni mana tu gigo wama ye iteme iteme Bugufibwe imana ya kategerwa twabari kwisiba twungwa n'imana turirimbira uteka haleluya turirimbira umukiza Katu muhimbaze ya muwe la hey kumusaraba ha ha gamara ihanga ito jose Yesu yarahemuwe yarahemuwe kumusaraba ha ha nyamara yanga nijo sedose mani baho mugisha cyane Haleluya! Araho Pawulo yanditse ngo kwitoza kubyubuzima ngo bigire umumaro muri bike ngo ariko kwitoza kubaha Imana bigire umumaro mu byubuzima no mu buzaza. Haleluya! Imana ishimwe cyane ndamushimiye Claude n'umuhungu wanjye nyine urumva ko twasigaranye irungu ariko yari korali yuzuye. Imana ishimwe no muryango Imana yahaye kuririmba Pasteur Misarirona Claude turumva rwose
hari aho bajyaga baturepetesha nyine natwe tukaririmbamo arito niyo mpamvu ngenda numva byagoranye amena amazina nitwa Nyirantungane Magi Margaret hari n'izina ry'umuhamagaro rya Esther Imana yambwiye ko impamagaramo haleluya tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana muri aka kanya tugiye gusoma ijambo kugira ngo tubone kuganira ibyo Imana idushira ku mutima kuko Imana iduhaye amahirwe reka dusome mu gitabo cy'abacamanza ibice bitandatu n'umurongo wa 11 turaza guheruka mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere n'umurongo wa 8 reka duhere mu bacamanza ibice n'ibitandatu umurongo wa 11 haravuga ngo nuko marayika w'Uwiteka araza yicara munsi y'igiti cy'umwera cyari muri Ofura kwa Yowasi umwabiyezeri umuhungu we Gideon yasekuraga ingano mu muvure bengeramo vino ngo azihishe abamidiyani marayika w'Uwiteka aramubonekera aramubwira ati Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga we ugira n'ubutware Gideoni aramusubiza ati mutware niba Uwiteka ari kumwe natwe niki gituma ibyo byose bitubaho n'imirimo ye yose itangaza irihe iyo basogokuruza batubwiye ngo Uwiteka niwe wadukuye muri Egiputa ariko noneho Uwiteka yaradutaye yatugabije abamidiyani nuko Uwiteka aramwitegereza aramubwira ati genda uko izo mbaraga zawe zingana ukize abayisraheli amaboko y'abamidiyani sinjye ugutumye amen reka dusoreze hano mu byakozwe n'intumwa ni igice cya mbere n'umurongo waho wa 8 niho tugiye gusoma ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere n'umurongo wa 8 haravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi amen turasubiramo muri uwo murongo ngira ngo wende umuntu wese waciye muri kandi muzaba abagabo bo kumpamya Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi amen data mu izina rya Yesu muri aka kanya ijambo ryawe turaribashe kuri soma uko ijambo ryawe riri uko waritanze uko wariteguye uko waritugeneye abicaye hano bose imbere yawe ndetse n'abari kure wageneye ijambo ry'uyu munsi kugira ngo ribashe kuduhindura tubive mu ntege nke twambikwe imbaraga turagusabye imbaraga z'umwuka wera kugira ngo zibashe zitubashishe guhinduka tumere uko ushaka kandi dukore ibyo ushaka muri aka kanya turahagaze ariko ni wowe uvuga twebwe turarangurura ariko ni wowe uvuga ijambo ni ryawe ijambo ryawe rirarema ijambo ryawe rirakora ijambo ryawe rirahindura ijambo ryawe rigira imbaraga ijambo ry'Imana ni ijambo ryagakiza ni ijambo rifite icyo ryarema rifite uko ryatubwira rifite uko ryaduhindura tukava mu ntege nke tukambikwa imbaraga reka ariko umwuka wera ari butuyobora kandi atugaburira ibyo watugeneye data ni mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti tubisenze amena tugiye kuganira hejuru ijambo rivuga ngo ibanga ry'imbaraga amen ibanga ry'imbaraga cyangwa se aho dukura imbaraga amen aho dukura imbaraga imbaraga ni ikintu cyiza ni ikintu gikenewe ni ikintu cy'ingenzi ni ukuvuga ngo iyo umuntu afite imbaraga abasha bihita bisobanuka ko hari icyo yoshobora no gukora ariko iyo bavuze ngo nta mbaraga agira mu yandi magambo bavuze ngo ntashowe no gukora buriya niko baba bavuze
ariko iyo bavuze ngo uyu mwana agira imbaraga baba bavuze ngo uyu mwana arashoboye iyo bavuze ngo uriya musore ni umunyembaraga baba bavuze ngo afite imbaraga kandi afite ibyo ashobora gukora ariko iyo bavuze ngo uriya ni umunyantege nke biterwa n'icyo babivuzeho kandi imbaraga ziratandukanye hari imbaraga fiziki hari imbaraga nyine z'umubiri ariko hari imbaraga z'ubwenge mu bwonko iyo mwagiye mu mashuri umuntu akagaragaza imbaraga no kuvuga ngo ubwonko bwe buba bufite imbaraga noneho kandi no mu mwuka haba harimo imbaraga ariko ibi bintu byose tuvuzeho ndagira ngo turasoreza kuri iki cyanyuma tugiye kurebera hamwe imbaraga dukura mu mwuka umwuka wera umwuka w'Imana amena umwuka nawo ni ikintu cy'ingenzi umwuka wera ni ikintu cy'ingenzi kurushaho ariko duhere ku mwuka uyu mwuka duhumeka umuntu muzima muremure ufite ingingo zose mwiza ku isura w'igihagararo iyo umwuka uvuyemo tushobora kuvuga ngo uyu muntu ni mwiza reka tube tumurekeye hano ni ukuvuga ngo umwuka cyaka intu cyose bwa bwiza bw'umuntu bwose uko bwari buri uko bwasaga n'igihagararo nuko yarameze ibintu byose uko umuntu yaba ameze yaba ari umusore yaba ari umugabo cyangwa umugore yaba ari umukobwa cyangwa umuhungu afite agaciro afite ubwiza hari mu mwuka amena iyo umwuka uvuyemo ntibyokongera tuzatumushingura mu cyubahiro tukabyita kugira ngo ni mu cyubahiro ariko nta cyubahiro kindi kiba kigihari cyokora birashoboka kuko na bibiliya irabyemera buriya bibiliya iha agaciro urupfu rw'abakiranutsi ariko harimo no gushingura naratangaye nasomye mu bitabo by'abami igihe kimwe umwami Ahabu yakoze ibintu bibi cyane ngo mu gihe cye bibiri zivuga ngo nta mwami wigeze akora ibintu bibi ngo bingana n'umwami Ahabu akora bibi cyane ngo kugeza ubwo yabanjije gushaka n'umugore w'umunyamahanga noneho muri ico gihe abami bagiye baba babi ba Isiraheli bagakora ibintu bibi guhera kuri Yeroboamu igihe yashinze igicaniro kugira ngo abantu batazaza baje Yerusalemu ngo bakazahindukirira mwene Dawidi umwuzukuru mbega umuhungu wa Salomo ubwoba bamumutera gukora ibintu binyuranye n'iby'Imana izo ngoma zigenda ziba zibi noneho ngo umunsi umwe barwaza umwana w'umuhungu hanyuma se aravuga ati ariko ibi bintu turabigira gute ko noneho twateshutse ku Mana ariko tukaba tugeze mu kaga gatuma dukenera umuhanuzi w'Imana ngo agire icyo atubwira abwira umugore we ngo wiyoberanye wambara imyambaro wiyoberanyije ugira uko wigenza maze numara kwiyoberanya ugende uje ku muhanuzi w'Imana ngo maze umubaze iby'uyu mwana urwaye noneho ngo bakirimo kubitegura aragenda Imana ihita ubwira wa muhanuzi mukuru ngo iramubwira ngo noneho dore byo noneho Ahabu arimo gukora dore byo Yeroboamu ngo arimo gukora reba ngo yiyoberanyije agiye kuza agiye kukubaza iby'umwana we ngo araza kigera hanze yumva ibirenge akinjira aramubwira ngo yewe muka Yeroboamu we ngo uvuye umugore wari yiyoberanyije azi ko yambaye imyenda itayimukwiriye akamenya uko yiyoberanyije ngo aramubwira ngo waje kubaza iby'umwana wawe ngo aramubwira ngo ukigera ku marembo umwana wawe arapfa ngo kandi namara gupfa niwe bazoririra gusa ngo bamushyingure ngo kubera ko ari we wagaragayeho gukiranukira Imana ndavuga nti kumbe ni byiza burya gushingura umuntu nabyo aravuga ngo ariko abandi bose ba Yeroboamu ngo uzagwa aho bazapfa bazaribwa n'imbwa baribwe n'inkongoro kuko ngo nta kintu na kimwe Imana yashakaga ngo guheha igakura yari yaranukiwe imererwa nabi Imana itubabarire twari tuvuze rero akamaro k'umwuka ko umuntu buriya abantu njya ntekereza iyo abantu bafite ibyo biratana umuntu ashobora kwiratana izo mbaraga z'umubiri ashobora kwiratana n'amafaranga nayo nyine ajya atera ukundi kuntu kubi ashobora kwiratana ibintu afite bikajya bimutera kugenda uko atajya agenda kuvuga uko atajya avuga gufata abandi bantu ko batagombye gufatwa ariko noneho ntamenye ko ibyo byose afite ikintu cy'agaciro ari kimwe gusa muri byo
afite ikintu cy'agaciro kibiruta kandi kitarice umwuka. Amena. Kubera ko utwara uhawe nta muntu ngo wowe wikomerezaho mu ijambo ry'Imana muri yo haravuga ngo kuko nta wanga ngo adafite wowe uruvuga ngo sinshaka gupfa ndagukomeza. Nyirawo iyo ujanye uragenda. Rero tugiye kuvuga hejuru y'imbaraga dukomora ku mwuka. Umwuka wera, umwuka w'Imana. Haleluya. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana ritubwiye iby'uyu musore witwa Gideon wari mu ntambara zikomeye, wari mu kaga gatewe n'ubwoba bw'abamidiyani bari barabakandamije, barabababaza babageza kure. Ijambo ry'Imana aravuga ngo bajyaga batera imbuto mu mirima ngo bakaza bakavungavunga kugeza ubwo ubutaka babuvungura imyaka itaramera bakayivungavunga tiyagira akantu nakamwe kamera. Babazahaza kenshi ko babatsinda niko babatera n'inzara, bagera ubwo bakuka imitima, bagera ubwo bumva barahungabanye. Ijambo ry'Imana aratubwira ngo uyu musore ngo yari mase kuringano yihisha. Urumva nawe cyari gihe gikomeye, yari umusore bisa nkaho umurimo yari kwakora ntiwari ukomeye kuko ntiyari ku rugamba ngo akora abarwanya, tiyari n'ahandi hantu ku mugaragaro. Yewe arasa n'uwarimo akora n'akazi katari nkake kuko yari ashonje ngo yari abonye nk'utuntu twingana, aravuga ati reka ndusekure nihishe munsi y'igiti kugira ngo mbihishe abamidiyani. Nabyo bashoboraga gusanga n'ifu y'igikoma nk'iyo nayo bakayibakuraho. Umuntu wafatiye ku nda nyine burya bayabafungiye. Imana idufashe. Ariko Imana irabereye ibona igihe bamaze, nubwo abamidiyani babazahaje gutyo ariko byari bifite inkomoko. Isiraheli iyo yarekaga Imana ikajya kubigirwa mana, Imana yarabarekaga mu maboko y'abanzi bakabagenza uko bashaka, kandi mu busanzwe bari abanyembaraga. Twari tuvuze ngo tumenye inkomoko y'imbaraga zacu, tumenye ngo se niki cyatumye dushira imbaraga. Alo, imbaraga zacu zamazwe niki? Ni ukubera abanzi cyane, ni ukubera ko bagize imbaraga, ni ukubera ko biyongereye ubutunzi. Bariya abantu batuzahaje tukashira imbaraga, biriya bintu byatugizeho imbaraga, ubukene bushobora kudutera intege nkeya tukumva ibintu byose twashize imbaraga. Ese kibazo niho kiri, niho gikomoka imbaraga zacu? Nahangaha niho ziburiye. Ahubwo tugomba gushaka aho imbaraga zatakariye. Imbaraga za Isiraheli zatakariye mu gutimana, natwe imbaraga zacu zatakariye mu gutimana. Amena. Imbaraga za Isiraheli zatakaye umunsi batimana bakajya kubigirwa mana, nibwo batakaje imbaraga. Bagumana izina rya Isiraheli, bagumana izina ry'ubwoko bw'Imana, bagumana izina ry'amasezerano, bakagumana izina ryo kuvuga ngo Imana ya ba data na ba sogokuruza, ariko kera bagiye ku bindi bitakiri Imana, Imana ikabareka kwa kundi bishingikirizaga, noneho bagera imbere y'abanzi ntibabatsinde. Ya Imana dufashe. Uzi kujya ugatsindirwa imbere y'umwanzi wari usanzwe uzi kwaza guhindura umushyitsi imbere. Isiraheli Imana yigeze kubaha imbaraga bavuye muri Egiputa ngo barimo kujya mu gihugu cy'i Kanani. Bageze hakuno ya Yorodani basanga abami bari bakomeye cyane, umwami witwa Sihoni na Ogi, ngo bari abami bakomeye muri icyo gihe. Yewe babasaba ngo inzira, barababwira ati bami batware turasaba inzira kuko ko turatambuka tujya mu gihugu cy'i Kanani, none turabasabye kubw'imbabazi z'Imana muduhe inzira dutambuke gusa. Ngo barabangira, bamaze kubangira bashaka ukuntu bokikira, bashatse gukikira nabwo ngo baje kubatega. Noneho Imana ibaha imbaraga, abantu bari bameze gusa nk'abagenda. Taho dusoma ko igihe muri Isiraheli baje bari bafite imbunde, bigaragara ko icyo Imana yari yarabahaye n'izahabu. Yababwiye ngo muzazinyage abanyagiputa muje kugenda, ariko iby'imbunde ntaho birimo. Ariko bari bibitse mu imbaraga inyuma bitagaragara, ariko imbere zirimo. Haleluya. Abantu bababonye barimo kugenda bameze nk'abazerera kuko bacaga mu butayu, aho bageze bagashinga amahema bakavuga bati bari abantu bo mu makambi ni barefije ni abantu ki? Mbega bakumva nta mbaraga bafite, bakumva nta bushobozi bafite, bakumva ari utuntu bosuzugura. Babami ngo barabitanga, noneho no muri kakayira bakikirije banze kubahararira, baje ngo kubarasirayo, baje kubarwanya. Imana ikora kuri
zabo zari zibitse muri bo haleluya kubera ko bari bagifite ibanga ryo kubaha imana ari naho imbaraga zikomoka ngo maze barabahindukirana barabarwanya ngo basinda Ogi na Sihoni haleluya amakuru ngo aramenyekana mu bami bose baravuga bati yemwe yemwe ba bantu twari ko tubona bakambika bakambura ba banyamakambi na abanyembaraga basinze ibihangange abami bakomeye ngo abantu bakuka umutima nico gihe Baraki ngo yatinye aravuga ati ngewe naruha nkoza mutwasi ahubwo reka dushaka ubundi buryo ngo atuma kuri Baramu kugira ngo none harwanishe uburyo bwo kubavuma arebe ko nabwizo mbaraga zabo zashogora ijambo ry'Imana ryatubwira ngo baramubwira bamubwira icyo bamujaniye abanza gusa nk'uwihagarara haravuga ati rwose ndumva ntagenda kuko Imana yari yamubwiye ngo ntugende ariko ngo bamubwira ibintu bongera bamubwira ibyo bamuhonga nubwo yari umuragu nubwo yari umuhanuzi ariko nyine ibyo bamuhonze bimeze nk'aruswa bituma agenda ariko ngo ahageze arababwira ngo icyo Imana iri bunshire ku munwa nicyo ndibuvuge Baraki ngo atamba amafizi ashiraho ibitambo bikomeye ngo abareba aho bari mu kibaya aho bagandise aravuga ati yewe bariya abantu nari nzi ko araboroheje ariko natinye menya abami batsinze none nico naguhamagariye ngo ubavume ubavume kuko nibamara kuvumika nibwo nanje mbasha kubatsinda Imana idufashe ngo hanyuma ateruye ururimi cyangwa agiye kuvuga ngo aravuga ngo navuma nte abimana itavumye haleluya aravuga ngo mbonye uri hagati muri bo ngo ameze nk'intare ngo sintare y'ingore ninde wayivumbura Imana ishimwe amaze ngo aramubwira ati se wa mugabo wo ngewe nari nkuzanye none ubahesheje umugisha ngo aramubwira ati reka tuje ku yindi misozi nabwo ubitegere basi noneho ubwire icyo uvuga uvuga uti pu ngo Baramu barasura bagenda batamba ibindi bitambo yamavuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshe kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze icyo yavuze ngo no kugikora izagikora haleluya niba uri kumwe n'Imana ndakubwira ko uri umunyembaraga kabone nubwo hahaguruka bavuma ntabwo bavumika n'abanyamugisha Imana yasezeranyije Aburahamu iramubwira ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye kandi nzogeza izina ryawe ngo nzaguha umugisha nuza ukwifuriza gusa akavuga ngo Imana iguhe umugisha nawe ngo uzataha iwiwe haleluya ariko ngo uzakuvuma uzakira akanwa hasi akavuga ngo tu icyo ngo nanjye ubwanjye Imana nzadiringa nacyo nzamuvuma tekereza kuvumwa n'Imana umunsi umwe yabwiye Kayini guhindusa ikivume ngo yamavuga ngo mpanye ikintu ngo uzombona wese azonyica sinzi niba hari n'abantu bari bahari ni ukuvuga ngo ijambo Imana ivuze ngo ndakuvumye tawo rihagarara imbere kugeza ubwo Imana ngo yamushuze ikimenyetso iravuga ati basi ntibakwice ariko kera wavumise Imana idufashe haleluya abantu bafite imbaraga n'abari kumwe n'Imana imbaraga dufite ni ukuvuga ngo tuba tuzikomora ni uko tuba tukiramye Imana yo mu ijuru ni uko tuba tutarataye ngo tuje ku bindi imitima yacu itaragiye ku bigirwamana iyo tuvuze ibigirwamana bene data muri icyo gihe byasaga nk'aho bajyaga babishinga bakabyubaka yenda bakakigira nk'ibuye cyangwa bakakigira nk'ikimasa ariko ndagira ngo nkubwire ngo niba mu mutima wawe nta kindi kintu wahaye umwanya wa mbere Kristo akaba ari mu mwanya wa mbere Imana igafata umwanya wa mbere ufite imbaraga uko byaba bisa kose uri umunyembaraga haleluya imbaraga zawe ntizivana nuko kofi imeze imbaraga zawe ntizivana n'amafaranga ufite kuri banki imbaraga zawe ntizivana na job nini waba ufite imbaraga zawe ntizivana n'inka ziri mu biraro imbaraga zawe zivana nuko ugifite Imana ku mwanya wa mbere kuko aho niho dukura imbaraga haleluya ariko iyo dutakaje isoko y'imbaraga umurinzi yaravuze ngo uri isoko y'amahoro nyiri ubugingo ngo singire undi niyambaza keretse wowe yeah haleluya uri isoko y'amahoro nyiri ubugingo singire undi niyambaza keretse wowe ni ukuvuga ngo uyu muntu afite isoko isoko ni ikintu kitajya gikama kabone nubwo kaba gatoya n'amazi ahoraho ajya agenda ku manywa akagenda nijoro ajya atemba muryamye mutari kuyavoma agatemba bwakeye bakavoma ijerekani bagatwara bakavoma indi yewe ni isoko ry'igikama haleluya aho niho dukomora imbaraga niyo mpamvu nashatse kuvuga Isiraheli rero yari yatakaje imbaraga kubera ko bari bataye Imana igihe cyose twataye Imana
tujya dutakaza imbaraga nubwo waba usanzwe uri umuntu ukomeye reka mbabwire umugabo umwe wari ufite imbaraga witwa Samson yo haleluya imana yibuse Israheli ngo havuka umwana w'igihangange cyangwa ukomeye w'umunyembaraga avuka ari umwana w'amasezerano se na nyina babwiwe n'umwuka cyangwa marayika yaje arababwira maze ngo umunsi umwe Samson ngo aragenda aja mu bafilisitiya tiyari yamenye ko agiye kuzatakariza imbaraga ariko imana yari yaramuhamagariye kugira ngo azerekane imbaraga ku bafilisitiya ijambo ry'imana ratubwira ngo amaze kugerayo ngo asiga abengusa umukobwa asiga mukoye hanyuma ngo agiye kugaruka baramubwira ati wa mugeni wawe wihangane rwose twabonye utinze tumushingira uwundi none ariko dufite n'undi mukobwa hano ngo arangije arababwira ngo noneho ubwo mwananyiyenjeho aravuga ati ngiye gukora gatendo ngo afata ingunzu 300 imbwebwe 300 ngo azihambiranye imirizo hanyuma ngo acanaho umuriro azikunga zose ngo byose birasha tihasigara ngo nako gutera abafilisitiya baravuga ati ninde noneho wadutwikiye igihugu ngo baragenda baja muri Israheli baravuga bati ninde muntu watugiriye kuri ko hari umuhungu wanyu witwa Samson ni mu muduhe niba mutamuduhaye turarimbura uyu mudugudu wose abagabo ngo baraza baramubwira ati Samson we niki wadukoreye tuzi ko abafilisitiya batuzahaje none wa mwana we usize uteye imirima yose urayirimbuye ngo arababwira ngo ngaho nimundahire niba atari mwebwe ubwanyu mugiye kunyikira akaba ari abafilisitiya rwose ndavamo ngo baramurahira ati data we twokwica imana yaduhaye umunyembaraga tworambura ukuboko haleluya baravuga bati turanguhambira gusa tugumashikirize ngo yama babwira ngo niba ari abafilisitiya badakebwe nimunjane kuko nta mbaraga bagira ngo baramufata baramujyana bamugezayo bagenda bagiye kumugirira nabi ageze imbere ngo aca ya migozi afata kasa y'akindogobe ngo akubita abantu 300 bose bagwa aho ngaho aravuga ngo ega kasa y'akindogobe nibirundo nibirundo haleluya iyo dufite isezerano ry'imana tacyatuboha abadayimoni twokubita 300 batera muri ubu buryo tukabatsinda baza muri ubu bundi tukabatsinda batera imiryango tukabatsinda batera mu itorero tukabatsinda batera igihugu tukabatsinda batera mu basore tukabatsinda kubera ko dufite ibanga dufite isoko y'imbaraga mana ishimwe ariko ngo aragenda ntiyamenye izo mbaraga arakomeza arazirata kuko imana yari arazimuhaye ariko umunsi umwe aratakaza ntabwo turi bugende muri iyo nkuru cyane uwo mugore bamuhaye yajyaga ngo amubwira ati ariko wambwiye ibanga ry'imbaraga zawe ukagira ngo urankunda kandi warampishe yewe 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 ndabisubiramo haleluya mana yanjye we njya numva ngeze aho nkumva ndafutse njya nibaza ukuntu abasore barimo kubyina hani gisirimba bakaririmba korari neza bagakora umurimo w'imana ni mwebwe abapastori bejo ese na bejo ni nk'abanone yeme ko murabona bamuzehe baba bakije kuyobora itorero mu migi igisigaye ni ukurisengera no gutanga inama ariko kuri uyu muvuduko w'umugi ntabwo twaba tugitekereje ko abasaza bakoze umurimo w'imana mu gihe cyabo baba bakije ngo birukankane n'uyu mugi wa Nairobi kuko harasaba abasore harasaba abapastori bo muri iki kinyejana bameze nka ba potres bisengo bameze nka ba mushumba espoir n'abandi namwe mwese bayumbe kugira ngo bumve bagendane n'iki gihe ariko bagicigisha imana bazi kwiruka uko igihe kiruka haleluya niba bageze aho batera n'isaha imwe bakamenya kuyijera kandi bigakunda niba basanzaho ibintu bimeze ukundi nabyo bakabishana ariko ikibazo hari ahantu bari mu gutakariza imbaraga imana itubabarire umuntu agatangira afite imbaraga agatangira afite isezerano akaririmba hanga akabyina ariko yaje gushaka agashaka deri uzamunogora amaso uzamukuramo imbaraga uzamushongoza akamukubita hasi bene se ijambo ry'imana aravuga ngo uwo munsi Samson aza ngo yabwiye se na nyina mwihangane badarira ntabwo ari abo bakobwa muri kumwe niba ari abakobwa b'abafilisitiya duha tuvuga haleluya abakobwa bacu buze uyu mwuka warese bo babadarira abo ni ba Esteri di ni abamikazi umukobwa wuze uyu mwuka wara ni Esteri haleluya turashaka kubereka uruzitiro mutagomba kurenga ikibazo dufite
iyo bigeze ku muryango njya numva ntakibashije kwihuta nkavuga ngo twitonde amina kuko umusore ugeze wanjye njya mwigisha ku muryango yaba yansuye abana bavuga ati mama uyu ni inshuti yacu kamubaza amazina rye narangiza nkamubaza warashatse okay ntarasha nkaba ujye usengera uwo muzashakana sinitaye kumenya ngo gahunda ifite ryari ariko utangira kera nubundi ntuzoshe kugeze inyuma y'inzu ngo ubane gusenga nubwo naho imana yakumva haleluya ijambo yatubwira ngo Samson wari ufite izo mbaraga ngo abwira nyina na se ngo nabengusa umukobwa mu bafilisitiya ayiwe se na nyina bari basa amasezerano bari barabwiwe ngo muramenye umwana mwatwite ni umunaziri kimuzamwogoshe icyuma cyogosha ndikizamuke ku mutwe ngo abwira nyina ngo yewe mugore tuzanywe vino cyangwa ibindi byo kurya byanduye umubyeyi aritwararika abatashya makwe bakayataha abagiye mu mafete bakayajyamo abafite anniversaire bakazikora ariko mukamano ibanga ririmwe gusa ari ukutanywa vino cyangwa ngo arye ibyo kurya bindi byanduye kubera twite Samson haleluya ababyeyi bacu ababyeyi banyu baritwararitse mu gihe bari babatwite baribungenze mu gihe bari babafite bajyaga bajya kubonsa bakabanza bagasengera ibere murabizi nabyo agahinguka umwana ari kuri ariko akabanza agasenga akavuga ngo mana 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 haleluya kugira ngo amasezerano y'Imana akomeze kubabaho ariko aho byapfiriye si kuri bo alo ntabwo byapfiriye kubabyeyi urebe neza ko bidapfira kuri wowe Samson yumva ko ibyo kwirinda nyina yaririnze na se baritwararika barinda amasezerano barinda icyo marayika yababwiye bakomeza icy'Imana yababwiye kuri uwo mwana yewe harageze abaye umucunguzi koko muri Israheli ariko kutareba kuta mbese nta I don't care mbese kujya gushaka umukobwa utakijijwe bitwaye apfa kuba afite amaguru meza apfa kuba ari umukobwa muremure uko bishaka ashobora kuba ninde wakubwiye ko abuze uyu mwuka wera hatabamwe barebare ninde wakubwiye ko abuze uyu mwuka wera hatabamwe abakoza abakobwa beza cyane cyane ko uyu mukobwa yuzuye umwuka wera abari igikundiro cy'Imana di yamara kukwitaho yaguha urukundo yaguha keya yakubaha yakugandukira yagukundira umuryango uwo ni wo mugore ukwiriye haleluya ariko Samson ntiyumvira ajya mu bafilisitiya amaherezo ngo amaze gushaka Delila amugenda bibiri iravuga ngo ameze nk'umurembeje ngo nk'uwenda gupfa ndakubwira ngo wohagarara imbere y'abandi bose ariko ntiwohagarara imbere y'umugore wawe amen wosinda urugamba ko ku misozi wosinda iz'imiheto wosinda abagabo b'ibihangange ariko dondi dondi y'umugore mu gutwi ninjoro na mu gitondo nubwo yokubwira ngo sinshaka nyoko na sohana tubyumveje akabisubiramo tubyumveje wundi akabisubiramo byasoza ubataye imana itubabarire kuko ijwi ry'umugore udakijijwe ngo rijya rimera ngo nk'imvura y'urujojo igitonyanga kimwe cyo mu mutwe kiyake gutonyangira mu gitondo na nijoro wogeraho kumvugiye kubora mu bwonko ukavuga uti pu reka mpunge ngende ariko imana itubabarire bene data haleluya ntabwo naje gutera urwenya ndimo kuvuga ibintu bikomeye bimbabaje ku mutima imana ishimwe ariko ngo amaze kumurembya ngo nk'uwenda gupfa yajyaga abanza akamushuka akamubwira ngo uwo mpambiriza imigozi irindwi ngo nacogora nkamera nk'abandi akamuseta seta mu mutwe ngo akayimubohesha yarangiza akavuga ngo Samson wapfa ngo akayica ngo nk'uko utudodo twaboze akongera ngo akavuga ngo uzanye iyindi migozi imeze gute ngo noneho wamfata ngo akamusirika akamushyira ku nkingi yamukanga ngo akavuga ngo akamera ngo nk'ibirere bikiye mu muriro nta kintu na kimwe kigeze kizirika Samson ariko umunsi amena ibanga aravuga ngo kuva umunsi mvuka mu nda ya mama sinigeze nogoshwa nta cyuma cyanciye ku mutwe ngo Delila amenya ko avuze ibiri mu mutima we byose yo imana itubarire ntabwo nahatangira ishimwe aho ngaho imbaraga zari zigiye gutakara twavuze ngo inkomoko y'imbaraga yo haleluya ijambo ry'imana riratubwira ngo amaze ngo kumwogosha abafilisitiya ngo bari bamaze kuvuga ati reka uwo mugabo wawe yaraturuhije ngo arababwira ngo iyi nshuro yonyine ni muzamuke kuko yambwiye ibyari ku mutima
yewe uzi impamvu buriya ijambo ry'Imana iyo rishingiranyije umugabo n'umugore riba ribashingiranyije mu mubiri mukaba umubiri umwe ariko n'umwuka n'umwe uhereye umunsi Adamu na Eva ijambo ry'Imana rizarivuga ngo Imana yamuremye imukuye mu rubavu ariko ngo arishima kuruta ibindi byose ngo aravuga ngo akanakarako mu mara yanjye arabanza arerekwa aravuga ngo iri ni gufwa ryo mu magufwa yanjye aho muri mu gushaka amagufwa yanyu cyangwa muri mu gushaka bushanye Imana idufashe haleluya imbaraga z'umuryango imbaraga z'abashaka ziri mu guhera aho bihera nakarako mu mara yanjye ubura bukajya mu bundi gufwa rikajya murindi bikuzuzanya umunsi Imana ibwira Ezekiel yaramubwiye ngo yahanurire ngo igufwa rigasanga irindi ryaryo iyo dusenze tukabaza Imana ugiye gushaka uravuga ngo Mana nyereka igufwa ryanjye aho riri nyereka n'ubura bwanjye aho buri uragira ngo hari igufwa ryova kurindi ugatambuka tibishoboka wageze hano kuko amagufwa yipanze neza amina iyo rero ni inkomoko y'imbaraga ari ku munsi barekura icy'Imana yavuze bagatakaza Satani akinjira mu nzoka agashuka Eva nawe agashuka umugabo we batakaje uburyohe bwa Edeni barirukanywe wa munezero urashira kwa kwitana kara kwa kwitana kagufwa atangira kuvuga ngo uyu ni wa mugore wampaye buriya muzi ukuntu abantu bajya bashakana bakundanye babwirana utugambo twiza ariko bikageraho bigakama kugeza ubwo unanirwa kuvuga ko ari umugabo wawe cyangwa umugore wawe kubera ko byabishye ariko umwuka wera haleluya arakenewe kuko niwe waremye ibintu byose byaturutse ku mwuka wera ba Kristo basore harya aha nta aha muri yenewe ndimo kuvuga aha mu nzu ya mwuka wera tabageni ntabasore bariyo imana ishimwe umugore umwe w'umurundi kazi witwa Louise ni inshuti yanje cyane atuye muri Maine muri Amerika yarambwiye ngo amaze gukizwa ngo akamenya ko yanditswe mu gitabo cy'ubugingo ngo yumvishe atagigize ubwoba ngo aravuga ngo mana wanditse izina ryanje mu gitabo cy'ubugingo ngo muri icyo gitabo cy'ubugingo ngo nta musore uriyo wanditse ngo ndashaka umusore wanditse mu gitabo cy'ubugingo ariko abantu bazi gusenga haleluya Imana igendire umusore wanditse mu gitabo cy'ubugingo ni umupastor ubu ngubu yitwa Pi umusore mwiza mu gihagararo abarundi bajyaga bavuga ngo umukobwa wakijijwe ngo ashakwa nabi ariko Imana irabemeza ibereka ko mu gitabo cy'ubugingo harimo abasore bazima baba banyabwenge bashobora kuza ababyeyi bakishima ariko ikibazo kitugishakira imbaraga ko zikomoka ku Mana twatakaje imbaraga Tabwa dukereka mba musigiyemo agace ka litiro gato nibura njye gusoma ku isese yiriwe yiruka ariko papa kanaka aze kubona gatoya haleluya ariko umugore akangukomeza akakubwira ngo uru rugendo rwo mu butayu ruzarangira imana ishimwe imana imaze kuduhamagara yaraduhamagaye dutegeka ibintu bikomeye cyane iratubwira ngo mureka kandi kazi muze munkorere ntabwo byari byoroshye kubera ko n'umuhungu wanjye arahari ntabwo byari byoroshye gusiga akazi ka World Vision ngo wirundurire mu gipastori kitarimo umushahara ku itorero gitangira ntabwo byari byoroshye ariko Imana irambwira ngo uyu mugabo ndamugushinze umunsi azacika indege nzabikubaza amina uyu mugabo ndamugushinze umunsi azacika intege nzabikubaza noneho urabizi nawe bwa rugendo rwo mu butayu rw'umuntu waseze akazi hakaba umunsi byiburuka iyo yagiye yenda nta n'igihumbi cyabonese ubwo ndavuga igihumbi cy'amanyarwanda pandi cy'amanyakenya ni umusako buriya ariko noneho uri mu butayu ni kimwe n'ijana rizariboneka ubundi Imana ijye dutungisha amana mu butayu ariko Imana yaravuze ngo icyatumye mbacisha mu butayu ngo kwari ukugira ngo mbagerageze ngo menye ko biringira Imana cyangwa batayiringira haleluya iyi Imana ihamagaye abantu ijye iguha imbaraga ikagucisha mu butayu ikaguha ibyo kugutungiramo ariko ukagomba kwiringira Imana hanyuma urugendo rwaba rurerure nabo n'umugabo atashe asa nk'uwaremutse yenda yagezemo agatekerezo kaza akavuga ati ariko kweri ubu sinavangiwe pe umugabo wahembwaga ibihumbi magana njya ngenda nirwa ahantu nsubire ngaruke n'umwuma n'ikindi cyose nagera ngo ahita amubwira ndi ko mpambona noneho wacitse intege kavuga ati buretse nawe urwenya rwawe ujye urereka banza umbwire ahubwo niba abana bari kavuga ntibariye kare n'abaryamishe kandi hari icyo Imana yambwiye banza gucara ariko nguhe uduto duke usomeho
umugabo agatangira agacururuka gatoya akajya bagatari ko nawe haleluya kuba tugomba kugira imbaraga zo kubakomeza dufite ubuhamya ubu twujuje imyaka 28 ejo bundi 28 twarayuje dushakanye cyangwa turatongana ko no simbe ngo turagira umuntu babaza undi ako ngako nabambeshe kubabaza undi bibaho ariko wa mubabaza ntumubwira ko kanyu kazarinda umunsi w'ejo kamubwira tuburyo ejo rya jambo bavuze ryarambabaje kavuga ati nivyo niki cyabiguteye kavuga ati burya naribeshe cyane ngaho mbabari burya nashatse kuvuga guti nawe kavuga ati ariko nanje sinzi ukuntu ntabwo gutongana ari igisubizo abantu buzuye umwuka wera bagira imbaraga mu migani haravuga ngo usinde uburakari ngo arutindwari buriya ibintu byinshi kubera ko tutaba dufite umwuka wera ngo agukarume uburakari bwazamuka ukabuvuga imbere y'abashitsi n'abana n'abaturanyi bose umugabo n'umugore bagatonganira muri satambara gufite mana dufashe ariko iyo ufite imbaraga umetiriza uburakari uburakari ntabwo ukwiye kubureka buzamuse bubike bucecekeshe gutongana si igisubizo kuganira ni ngombwa amina kuganira ni ngombwa bazehe kuganira ni ngombwa ku rugo kuganira ni ngombwa kubitagenze neza ariko solution yo gutongana ibintu bikiba ntabwo ari imbaraga izo gusinda uburakari biraruta intwari amina imbaraga dufite tuzikomora kuguhabwa umwuka wera no kumva imana no kuba turi kumwe nayo ariko iyo twatakaje tukabona dutakaje aho icyo ari cyo cyose kigukubita hasi ubukene bwazi umugore akavuga ngo njye wasinzihanganira ibi hagira ikindi kintu kize kwa ngo sinzihanganira ibi umugore akavuga ngo umugabo yagenze nabi ngo sinzihanganira ibi umugore akavuga ngo uriya mugore ntabwo bikimeze neza yo ntambaraga imana idufashe ariko ijambo ry'Imana rije kutubwira isoko y'imbaraga Petero umunsi umwe Yesu yaramubwiye ngo Satani yabasabye ngo kugira ngo abagosore ngo numara gukomera ngo uzakomeze bagenzi ba kwirarira ko kw'abantu bakiri muri mudu bataragerageza batarashebwa ngo aravuga ngo mwami Yesu ngo nubwo abandi bose bagusiga ngo niteguye kujana nawe kugaza no mu rupfu Yesu amamubwira ngo inkoko itarabikura bunyihakanye gatatu Petero utuzi uyu mwuka wera nubwo wabukunda Yesu kajana utuzi uyu mwuka wera nubwo waburirimba indirimbo nziza utuzi uyu mwuka wera nubwo wabuzi gukora imirimo y'ubuhanga takindi cyo tuma ukomera ariko ibanga ry'imbaraga ni ku mwuka wera reka ndibamenere no mwuka wera haleluya bitarakoma Petero ngo umuje aravuga ariko n'uyu namubonye ari kumwe na Yesu aterekada uwo muntu simuzi ngo arahava aragenda yinjira aho bari bicaye akomeza kumva amakuru bari kuvuga ngo baravuga ati uyu n'uyu nawe no n'uyu nawe ari muri bo aterekada uwo ngo ntabwo muzi ngo aje ahandi ngo baravuga ati ariko n'imvugo yawe y'abanyagarira ya nawe kura kumenyekanisha atari ko uwo muntu muramzizi ntabwo muzi ngo kwirabika ariko ngo amare kuzura umwuka wera haleluya umunsi wa Pentecoste ngo amaze kuzura umwuka wera asohoka hanze apana imbere y'abagaragu n'abaja apana imbere y'abakobwa ariko yihakana ngo ahagarara imbere y'abatambyi ngo babandi arabwira ngo wa wundi mwishi ngo kandi Imana yaramuzuye ngo ni ukoze ibi abantu ngo baravuga ngo suriya ni Petero wa murobyi wa muntu utariza amashuri menshi ngo se buriya bushize bw'amanga yabukuye baravuga ngo nuko yabanaga na Yesu haleluya arabwiriza ngo abandi 3000 barihana Petero wari wihakanye imbere y'umuja wari wihakanye ku ikombe wari wihakanye gato ariko ngo amare guhabwa imbaraga arahagarara abasha guhamya Yesu aravuga ngo wa wundi mwishe Imana yaramuzuye niwe wakoze ngo kandi umuhanuzi Yoweli yaravuze ngo iminsi y'imperuka zasuka umwuka wanjye ku bantu bose abahungu n'abakobwa ngo bazahanura haleluya ndagira ngo nkubaze ndunsubiza ari kutekereza wuzuye umwuka wera twahereye urugendo hagati abantu bagahita bicomeka bibirira hari igitabo cy'umugenzi mu Kristo ngo yahuye n'umugabo umwe ngo uri inkiki ngo atibuka aramubwira atari ko se muvandimwe urimo kujya he ngo aravuga ngo nanje ngiye mu rurembo rw'itasiyo none inzira utibukiye hano utaraciye ku irembo rirasukirwaho ubwo nugeririya sintinya ko hari batazabasha kwinjira ngo
aramucyaha cyane ngo aramubwira ngo ibyawe birebe inzira zose ngo zijisiyone aramwibutsa ngo aramubwira ngo ariko hari utaciye ku musaraba bajya bahaherwa igitabo muzingo w'igitabo bakahambikirwa imyambaro ukamburwa ubwo bushambagara kandi bakaguhangwa n'urwandiko ruzakwinjizayo niho harimze ngo umugabo nta bwenge ngo yagiye nta rwandiko agira ngo arinjira nk'uko abandi binjira ariko ngo ageze ku irembo bamubaza urwandiko rw'agatanga ka mbere abantu turi mu kwinjirira hagati wasanga igisirimba cyashusha ugahita wicomekamo utarigeze uhera ahantu imbaraga zikomoka Imana idufashe Haleluya! Wasanga hari abandi bari kubyina kubera buzuye umwuka wera na ugaturuka hariya ugahita wirukanka ukinjiriraho ariko ntiwabanje kumenya umunsi wuzuye umwuka wera Haleluya! Icyaduha tukabyina twabanje guhera ku isoko y'imbaraga umunsi wa Pentecoste ngo bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima nuko ngo haza umuriri uturutse mu ijuru tivyigeze bivuga ngo uriya ni igishagara ngo bose ururimi rukaza rujya ku muntu ariko ngo bakaza bagaragarwaho n'imiriro abantu baratinyuka barasohoka bava mu rwihisho baratanyuka batangira kugenda baravuga jambo ravuga ngo muzatangira kuba abahamya ngo muhamye Yerusalemu n'Yudaya ni Samariya umuntu asigaye amavuga ngo ni umuvuga butumwa mpuzamahanga kandi ntabe n'umuturanyi ntazi kwa kijijwe Haleluya! Ngo ndi umuvuga butumwa mpuzamahanga nta muntu n'umwe urazana kuri Yesu habe n'umuturanyi wawe utaramubwira ibya Yesu habe n'uwo mukorana ntazi ko wakijijwe habe no mu kazi ntuza ashaka kwerekana ko ukijijwe warangiza wagera hano ukamuvuga ngo ndi umuvuga butumwa mpuzamahanga Yesu aravuga ngo muzahera Yerusalemu Haleluya! Muzahera Yerusalemu yawe twavuze ngo Yerusalemu ni muwawe umugore wawe umwana wawe umugabo wawe abanza amenye ko nawe uri umuvuga butumwa babyeyi we wavuze ni ukuri mva ndababaye mujye mubwira abamama baze gusenga ariko nimushaka bamusenge kandi mutinde kukuzura umwuka wera Haleluya! Aho niho dushobora kubona uko turera abana aho niho dushobora kubikomora aho niho dushobora gukura imbaraga njyewe sigaye mbona twaragize ibirangaza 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 satani yaraturangaje akanga ko tumenye uko twagenze ariko akavuga ati ugende ubabindikiranye gusa bama bagira gucya kazengerera ariko nibasohoka nibagarira Yerusalemu bama basanga ibintu pi babiteye hejuru nta buhamya winjira abana ntibazi kuri umukristo winjira umugore ntazi kuri umukristo umugore yinjira umugabo ntazi kwaza nasenga ariko hano tukama dushaka ngo duhere Yudeya no kugeza ku mbere y'ise banza uhere he Yerusalemu haleluya erega guhere Yerusalemu ni uko ni gutangira imbaraga Imana ishimwe yo haleluya nabashije Imana umunsi umwe tumaze gutanga itorero muri 2014 abantu bakavuga ngo eh umuntu wese asigaye ashaka gutanga itorero rye ngo bariya nawe nyine buri abashatse gutanga itorero ko twari turi no muyandi nyine birumvikana noneho abantu bakavuga eh ubu nyine umuntu asigaye ashaka gutanga iryo nyine niho asigaye hari imishinga maze numva ndababaye cyane niye naje kubaza Yesu ndabwira ngo ariko Yesu we aka gatebo baduhambiriyemo twese bakadushira mu gatebo kamwe uku iki kintu ni aka gatebo tuzagakurwamo niki harya twatangije itorero kubera ko bigezweho kubera ko abantu bavuga umuntu wese arashaka gutangira kiwe niki gituma uhawe dushiraho gutanga itorero tutanabishaka kandi abantu babifata nabi ntawahawe ibyitabira iki gihe muri Kigali haragoye gukodesha iki gihe ibintu bimeze gutya mbwira Yesu ngo waturetse nubwire gutanga itorero Imana impeza ijambo riri muri Matayo 20:20 Yesu yavuze ngo ibyo umuntu wari ufite uruzabibu azinduka mu gitondo kare ngo gushaka abahinzi aravuga ngo mwinjire mu ruzabibu rwanjye ngo muruhingire ngo habaye satata arasohoka abwira abandi ngo muze mu ruzabibu nabo ngo baraza arababwira ngo ni denari abambere ababwira denari abakabiri ababwira denari saa sita ngo zigeze aragenda azana abandi saa cyenda zigeze ngo aragenda azana abandi saa kumi n'imwe zigeze ngo aragenda azana abandi hanyuma ngo saa kumi n'ebyiri bwije ngo abwira igisonga ngo ugende uje guhemba abakozi ngo kandi uhere ku babo nimugoroba ngo ubahembe idenari yo kugeza ku basamuye haleluya
hanyuma ngo atangiriye kuba nimugoro abahaye denariyo abakare ngo baravuga ati buriya twebwe ubanza yaje kuzikuba kazigira zibiri ngo agenda heza abantu bose denariyo abambere ngo bari vovota baravuga ati mwa abangaba baje isaha imwe natwe twahinga isizuba umunsi wose ubwira tukageza isaha turahembwa kimwe nabo ngo arababwira ngo se bavandimwe bagenzi siko twasezeranye kandi mwitangira nti mwari munezerere w'idenariyo ariko byagezaho abantu bumva ko igihembo kitagikwiriye bagasigara bashaka n'ibindi umva ko umwuka wera yansobanure ngo icambere nyiri uruzabibu niwe uzi ko hagikenewe abakozi ntabwo abakozi bigeze bamubwira ngo genda tuzanira abandi ni nyirarwezaga zakareba yarebya ikivi kigihara akavuga toke nazana ikindi cyiciro ntabwo yabazanye samo ya bose ico ni kimwe abazana saa 3 yabazanye samo yabazana saa 3 abazana saa 6 abazana saa 9 buri masaha 3 wari umuririmbyi wo mu ndirimbo zo gushimisha bavuze ngo Yesu ntahwema gukiza abantu timugasubire mu ngeso mbi na n'uyu munsi aracyarimo ashaka gukiza aravuga ngo araguhamagara n'uyu munsi wahitamo gukiza Yesu aracyarimo ahamagara haleluya icyakabiri umwuka arambwira ngo uzi impamvu aba saa 11 bahereweho yasanze ngo bahagaze umunsi wose arababaza ngo niki cyabahagaritse hano umunsi wose mudakora ngo baravuga ngo nuko ntawaduhaye umurimo arababwira ngo nimuje mu murimo wanjye kubera ko ngo bwari bwije ntabwo bagiye gukorera ibihembo ni nkaho bari bahebye ni nkaho bari bategereje ariko uzikura gushaka akazi nimwe bacuruzi hano ibaza wagiye gucuruza ukahera mu gitondo saa moya ukageza saa 11 nta muntu urakubaza igicuruzwa na kimwe ntibijya bibaho ariko na saa 11 haracyari ibyiringiro imana ishobora kuguhamagara imana ishobora kukugeraho ntabwo amasaha ararangira isaha imwe isigaye imana yo igutabaramo ngo arangije arababwira ngo nimuje mu ruzabibu tibaje guhingira ibihembo baravuga ngo cyaduha gusa data buje agasanga hari akavi gato batangira guhingana umwete bavuga bati yenda sanze hari akavi gato ejo yaduhera amaze umwuka arambwira ngo n'uyu munsi Yesu aje agasanga hari itorero rikimo gushaka umuntu umwe w'atarakizwa umuntu umwe w'umunyabza ngo yabaheraho haleluya ariko abantu batangiye bafite inyota yo gushaka batarakizwa batangira saa moya arico kirimo kuba motive ngo bagere ku manywa batangira gushinga amasuka bakajya babo ngo ariko bariya nabo ngo kanaka nawe yatangije itorero umurimo barawibagirwa bashinga amasuka bakajya batangira gucirana imanza gusa ngo kanaka nawe buriya yatangije ngo agire gute kandi abantu ibisarurwa ni byinshi abasaruzi ni bake impamvu imana yabazanye wowe watangiranye umwete ngo ugere aho ushinga isuka ti waba ugikomeje kugira intego yo kuzana umuntu umwe kuri Yesu nyiri ruzabi bakajya guhamagara abandi ngo arebe nibura ko nabo bazana undumwe Semene amen. Musore uzuye umwuka wera. Imana iragushaka ko wahabwa imbaraga zo gutumugira intego yo kuzana umuntu kuri Yesu. Wari uzi ko abantu bafite intego yo kuzura umwuka wera no kuzana abandi. Ijambo ry'Imana rivuga ngo bazambikwa inyenyeri, bazambikwa makamba ataseho inyenyeri. Haleluya! Nubwo waba utageze hano ngo babe bakuzi. Ariko nukuri iriya wiriwe insiri iriya muri Nairobi iriya muri City ukamenya ngo hari umuntu murimo kugenda ngo uzasoza ari uko umugejeje kuri Yesu Yesu naza azaguheraho haleluya ariko uwo muri murakomeye urasaba ko tubanza kuzura imbaraga z'umwuka wera ngo ndangize nkajya nirirwaho mu rusengero nkajya nirirwa nicaho mu rusengero pasteur yabaga yagiye kwigisha ku ishuri rya theology noneho nanjye akaba ari njye usigara kwitorera ngasenga umunsi ugahingika noneho mbona umunsi umwe isare yo kwishyura amafaranga muri Kigali biba bikomeye urumva nta bakristu baraho keretse nyine babandi utegereje kandi utarabona nabo hanyuma umunsi umwe mfata umwanya ndavuga ngo reka mfate amasengesho y'iminsi 3 ndaza ndavuga ngo mana we turashaka amafaranga yo kwishyura sare turashaka amafaranga yo kwishyura isare mana urabizi ko ari umucuruzi itorero ryawe ntirisebe ndakwinginze ndagusabye ibihumbi 350 zo kwishyura isare ndasenga umunsi wose urira ntabwo iby'imana nta jambo ryihumure umunsi wa kabiri ndagaruka ndasenga mana ndashaka kubona igitangaza nirirwa nsenga mbega amafungo y'ubusa urira nta kintu kihumure umunsi wa gatatu ugeze ndavuga ngo ngo niki gihaga gituma imana itagira ijambo inyongorera na rimwe
ndavuga ngo ariko mana ayo masengesho mpansenga ari mu bushake bwawe ubundi si uyu murimo si uwawe ni uwanjye niba duhitamo kudukura hano hari ikibazo ahubwo ndavuga ngo reka mbaze imana urashaka ko nsenga gute mwami we kuko ijambo ryawe Yesu ari gishire ngo nitujya gusenga tujye tuvuga ngo data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze ibyo ushaka ubushake bwawe haleluya ndavuga ngo mana we ubushake bwawe ari bwo buba niko ushaka ko nsengera mana ko ndimo gusenga sinumva ihumure sinumva ijambo sinumva ijwi sinumva ikintu nakimwe kiva ku mana kinyongorera ndavuga ngo urashaka ko nsenga gute mwami we numva ijwi noneho ryari ryanze irambwira ngo urakoze uburese gusenga ayo masengesho urakoze eh tantu ugasubira gusengera amafaranga sito no guhamagari amena icyo nshatse kukubabwira ko tabwoba tabwoba niba nova hano Nairobi n'amaguru nkagera mu Rwanda tabwoba kuko Imana yambuje gusengera amafaranga kuva icyo gihe ariko igihe yayambuje n'icyo gihe yayambaye cyane irambwira ngo ntukongere gusengera amafaranga ndakubujije aha ngaha uri mukwira uburyamye ngo waje gusengera amafaranga ya saa ndavuga ngo none se mana urashaka imana imbwira ijambo riri muri ruka ndango ni 19 hahandi ijambo ry'imana rivuga ukuntu Yesu yatashe kwa Zakayo aravuga ngo Yesu ataha kwa Zakayo ngo yari umuntu w'umwambuzi kandi w'umutunzi ariko ngo amare kwinjirayo ngo batangiye gusangira Zakayo arahaguruka aravuga ngo databuja ngo umuntu nambuye ndabimuri hakane ibaza umuntu wagutwaye 100,000 aguhaye 400 abantu bose bari ko bifuza ngo yabaza Zakayo yarabambuye nawe kubera ko Yesu yatasheyo haleluya iyo Yesu atashe kwa Zakayo abambuwe bajya bahinduka umunezero bajya bishimira ko bari barambuwe ngo icakabira aravuga ngo noneho sico gusa ngo n'umugabane wanjye wa kabiri ngo ndawuha bakene noneho Imana arambaza ngo se mujya munanirwa gujana Yesu ngo atahe kwa ba Zakayo maze babashe kugarura ibyo bambuye kandi bafashe abakene maze mujye muguma hano mukomeze musengera amafaranga kandi ba Zakayo bayafite ariko Yesu ataratahayo yo haleluya Imana irambwira ngo tuzongere naguhamagaye kuza hano ngo gusengera abantu batarakizwa kandi ukagenda ukababwiriza yo ndangije mbwira Imana ngo mana we ngaho mpimbaraka mpimbaraka amena irambwira ngo imbaraga ndazikwaye urashaka ko njya kubwiriza he Imana inyereka abantu bajyaga banywa ibiyobyabwenge bakicara mu giti cy'umunyinya ibihungu by'ibipagasi bijya byirwaho byahindutse ndakubwira gute irambwira ngo dore ngabariya ntabwo bari kure noneho ndongera ndapfukama mbwira Imana ngo ndashaka imbaraga mwami wanjye haleluya ndashaka imbaraga yo maze gusenga mfata bibiliya nyishyira mu isakoshi ngenda gahoro mpageze ndababwira ngo ndashe kubasuhuza abahungu banjye mwe uko hasi hasaga nawe niko basaga ndababwira ngo naje kubabwira ngo Yesu arabakunda kandi abafitiye umugambi utangaje kuva icyo gihe ni ukuvuga ngo gahunda yivuga butumwa aka gatabo ni agatabo ka Bible utu ni udutabo tujya dukorwa na Campus Paul Christ ni ukuvuga ngo iyo mfite Bibiliya nako mba ngafite nzamvuga ngo igihe icyo aricyo cyose nohura n'umuntu utarakizwa nkabona uko mubwiriza nabonye ikiraka kuva icyo gihe haleluya nabonye ikiraka iyo ngize amahirwe nkagendana n'umuntu mu modoka twicaranye akanya karekare nshobora kumubaza Yesu uramuzi Yesu akavuga ati Yesu ndamuzi ndashaka kukumaza yakubereye umwami n'umukiza umunezero urawuzi iyo ngiye ku igare mba mbonye akanya ko kumubwira ngo se Yesu uramuzi iyo ndimo kugenda kuri moto mba ndimo kumubaza ngo se Yesu waramwakiriye iyo nabashije kubona humbura n'umuntu haleluya sinjya ntegura ngo dutegure ibiterane yego rimwe na rimwe biraba ariko iyo mbonye okazi mbasha kukubaza ngo se Yesu waramwakiriye Yesu aragukunda reka mbabwire barambwiye ngo ni twebwe ngo ni bano waje kubwiriza bonyine bambwira ngo uyu nguyu yitwa shitani nguriya yitwa gitsi nguriya ndamubwira ngo rata ayo mazina tuyiteho hari izina Yesu akwita kandi Imana irambwira ngo kwemeza si ukwawe mbabwira ukuntu Yesu abakunda mbasomera ariya magambo ane y'ingenzi ntibabyitayeho ariko barandeba ndangije ndasenga nsubirayo bukeye umwuka arambwira ngo subirayo ndongera nsubirayo umunsi wa gatatu arambwira ngo subirayo mpageze ubwa gatatu barahaguruka baravuga ngo mama ngo twari twaratekereje kuri umutekamutwe ngo ariko dusanze dukunda bari abahungu 12 barahaguruka ati tujane mu rusengero haleluya mpamagara pastori
muhamagara ntumbabarira uza tujye kwinjiza ni masa byakuriye ku musozi sinabasha kubinjiza mu rusongero njenye abantu banko inzoga pasteur rwose aratega abanza gusiga akazi yo yarari araza tubajana mu rusengero hariho n'undi musore turabasengesha unyu urumva nti baba bazi naho biva ibintu byabza tandirimbo bigeze baririmba ibintu babimeze ukuntu turabasengera bararira batubwira imibabaro yabo batubwira ibyo babamo ariko bene data reka mbabwire nubwo waba utaramenya ngo bakomereye ariko ijambo ry'Imana yavuga ngo wowe imbuto ariko uzuhirira uzikomeza ejo bundi hari umusore nababwiye witwaga Kabila twaturanye warambwira ngo uwitwaga Sauli ngo yabaye Paul akora ubukwe naramutwerereye haleluya arambwira ngo muzabwire mama ngo uwitwaga Sauli yahindutse Paul bavandimwe twibagiwe imbaraga kubera kutagira imbaraga twataye mission tukirirwa twizengurukaho gusa reka mbabwire cyakurikiye uratekereza ngo ninde waguhemba utamugendeye mu kazi eh allo kandi ninde wagutuma mu kazi ntaguhembe niba abantu bajya babahemba kubera mwabakoreye uratekereza ko Yesu waduhaye mission ari utazaduhemba imana ishimwe umunsi wa gatatu bamaze kuza ku cumweru hari hashize icyumweru kimwe kumbe babantu bajyaga baca mu modoka bande bakavuga ngo ariko disabaroko bayo abandi bakavuga ngo mama ngo imana iguhe umugisha abandi bakavuga bariya umugabo araza aza guterana arashikara areba aravuga ngo aba hari ukibagira umutwaro umwe naba pastor uvuye kwiga muri Korea ushobora kujya mu itorero ryo ryose agakora naba ngaba nibo mwagiriye umutwaro hatarimo numwe wakwishura sare hatarimo numwe wanigaburira yewe kuko no kubagaburira nyine byazaga ni yaranje narangiza kubwiriza nkajya no guteka kujya gukemura amakimbirane mu ngo ariko mbega umurimo mwiza haleluya ijambo ry'Imana muri Yohana haravuga ngo umuntu nankorera ngo data azamuha icyubahiro haleluya umugabo yaraje arangije aravuga ngo mwashize mwumwenda ngo ngira umutwara wivuga butumwa ngo ndibaza ngo se nzakora iki ngo numva ntazi icyo nakora ngo nzishura isara amezi 3 miliyoni n'ibihumbi 50 arayatanga kuva uwo munsi sinongeye gusengera amafaranga Imana irambwira ngo uje muri kiriya gishanga ugende ubwirize ziriya ndaye ugende ubwirize bariya abana batagira ababyeyi ndagenda njya mu gishanga ntwagera nkaririmba aba Yesu bishimira izina rye ryiza niba mari mibabaro nikabatinyura haleluya abantu bakajya basohoka muri twa tuzu abana burabizi ko bajya bitabira tukaza tukajya tubyina gucya ngo iyo niyo mana nzakorera iyo niyo mana nzakorera iyo waraje bigenze neza yawe waraje bigenze neza iyo wahindura ibyanze guhindura kuri imana niho yampereye amasezerano mu gishanga cya nyabisindu niho imana yampereye amasezerano haleluya umugore umwe wari warabaye nk'umusazi witwa Mbabazi niwe wandoteye ko nzajya kubwiriza muri Amerika arambwira ngo pasite ngo narose wagiye kubwiriza ahantu kure kumazi kure ngo tuzanire amafaranga ngo uradufashe kandi niko byagenze imana ishimwe naragaruse ndagenda njya muri cyagishanga kajya nongera umuntu agatahe disiwe ngenda mbongera agatahe ubu ngubu nkubwira abana babonye bourse nakuye y'abana 30 batigaga ndagenda mbandikisha muri leta imana ihita izana umutera nkunga utanciye si ngombwa ngo mumenye afata aba bana ubu tuvuga bari mu mashuri ya bomberje ya prive n'abandi barahani haleluya imbaraga umwuka wera natumanukira kandi iyo tumaze kuzihabwa tugakora icyo Imana ishaka Imana nayo igikora ibyo yasezeranyije Imana ishimwe umurimo w'Imana igiye ukomeza ariko ikibazo twabuze imbaraga ubu impamvu Imana yabazanye mu Banyakenya wari uzi ko ariko hari abantu bafite umugisha mwivuga butumwa ariko kubera ko tudafite imbaraga dushobora kuvuga ngo wamfungure kandi ari wowe wari bose wo gutanga Imana dufashe haleluya tugiye kuvuga dusoza ijambo ry'Imana risanga Gideoni riramubwira ngo Gideoni
kugira ngo wamenye imbaraga we tubizi se tubizi tubizi cyo mwavuganye n'Imana tubizi tubizi cyo Imana kubwiye abantu ko barasekura ingano kandi ari abanyembaraga ntabwo ari icyaha kuzisekura ariko si wo murimo wanyu ushobora kuba uri gukora ikintu kitari icyaha ariko akatari wo murimo wawe nta kintu kibi ko gukora umurimo utari uwawe kuko nta mugisha ujya ubona mukeretse imvune gusa ariko iyo umaze kwinjira mu muhamagara neza imana ikagucisha mu butayu byebye ikabana uratunganye ijya iguha umugisha ikavuga ngo ni ukuri no kuguha umugisha nzaguha umugisha haleluya imana ishimwe aba mama umunsi umwe imana yarambajije ngo se ngo niba abantu bacuruza intoryi ngo baza bakomanga ku gipangu nari ndimo senga umuntu arakomanga ku gipangu abana baravuga turashaka turasaka mama wanyu ngo duhahire intoryi nziza n'inyanya nziza baravuga ati oya mama ejo yavuye ku isoko ngo yewe nimumubwire baraza barakomanga mama hari abantu bagushaka mbo shaka nko kuva n'indi nkuye mu masengesho ndaganda nabaravuga ati mama twari tuvuze ngo tukwereke intoryi nziza n'inyanya nziza ndavuga nti rero byari byiza ariko mwaje isoko riraye rirange noneho mujye muza nko kuwa gatanu isoko ritaraho subiye mu nzu imana irambwira ngo nashakaga kubikwerekeraho ngo niba umuntu ufite intoryi akaba afite inyanya aza agenda ku gipangwa atazi umuntu ukibamo agakomanga kugira ngo arate intoryi n'inyanya acuruza ngo none twebwe ni gute tutajya dukomanga ku gipangu ngo tubwire abantu ngo se Yesu mwaramwakiriye haleluya ni gute tutajya turata Yesu yemwe ngo bitujane ku gipangu cy'abanyakenya data wo mu ijuru we ngo dukomanga tubabwire ngo haleluya ni ukuri kw'imana ngiye kubasengera abasore amina imana icanzanye hano yarambwiye ngo uganije kubwira bene wanyu bari muri kenya ngo ikibazo bafite nicyo mu mitima amina uku nicyo cyanzanye nta torero ryantumye imana yantumye umwaka ushize ndabanza ndavuga ntari kose mana we muri kenya ndajaye ngo genda ubwire bene wanyu ngo ikibazo bafite nicyo mu mitima ntabwo ari iki kibazo muhamureba hanze ni ikibazo cyo mu mitima kubera ko mu mitima imbaraga zashize kubera ko mu mitima abantu bashize imitima ahandi hantu ikibazo kiri mu mitima ariko tugaruye imitima ijambo nari ndimo soma ni ijambo riri mu byahishu yarindi yohana yabonye iby'amatorero ngo itorero rya Laodikia ngo rijya rivuga ngo turakize ngo kandi turatunze ngo kandi arabatindi bo kubabarirwa arangije aramubwira ngo reka nkugire inama ngo ngureho izahabu yatunganijwe mu ruganda ngo ubone uko uba umukire ko kubona uko uba umutunzi ngo kandi ungureho imyenda yera ngo maze wambare ubwambure bwawe bushire ngo maze ungureho n'umuti ngo usige ku maso imana irambwira ngo se umuntu ufite ibyo bintu bitatu yovuga ko ari umukene wogira izahabu ukagira imyenda yera ukagira n'imiti imana irambwira ngo habe n'amazu bizabicururizwamo yenda ndavuga mu rwanda iyo ugiye kureba nko mu mujyi inzu baza bacururizamo zahabu uzuturuka nkiruka uzubwira ngo none se amatara biza bikayangana umuhondo n'umweru bikaza bicana ukamenya ngo iriya ni inzu icuruzwamo izahabu wagera ahantu baza bacuruza imyenda yera imyenda y'abageni ntabwo wapfa kuyijana muri kaja abantu bacuruza imyenda yera baza bagenda ahantu hera koko nabo hasa neza kandi baza batanga imyenda y'igiciro ngo hanyuma se farumasi nubwo yaba mu cyaro nibura akazu baza bapfa kukarimbisha kuko farumasi ni akantu ni ikintu ngo ibyo bintu bitatu bifite wavuga ku Kenya amena ariko ikibazo ntabwo dufite ubwo butunzi ntabwo dufite izo mbaraga kandi imana yo ngiye gusoza imana irimo kukubwira ngo Gideoni we uri umunyembaraga maze ngo aravuga ngo niba ndi umunyembaraga ngo si ibi byose bituberaho iki data we niki cyatumye tugaraguzwa agati niki cyatumye abasore bacu bagaraguzwa agati niki cyatumye abakobwa bacu bikubita hasi turi abanyembaraga abakobwa b'isiyoni ariko esiteri yari umunyagano kandi ntabwo yazaga yambara imyenda ihenze ngo ariko ngo yari azi ko ari umuyudakazi abakobwa bagasahuranwa ngo wupi akarinda gusa icyo bamugeneye maze ngo umunsi umwe abakobwa bakaza binjira kwa Suwerusi bagasohokana kabo umwuka wari yarambishije ngo bari ko bakuramo akarenge kabo bagenda esiteri ngo asohoka nta kintu asohokanye baramubaza ati se ko usohotse nta kintu ukuye mu rugo
mbanze nkura mu rugo rwanje nzicaramo ijambo ry'Imana ngo arababwira ngo njyewe ntasho nsohokana kare cyo mwangane ariko ngo igikundira ngo umwami yama mutungwa hinko ngo uyu niwe mwami. Haleluya kuragira ngo amafuta yo kwitukuza neza tumu mukobwa bamukunda nushaka ubufite ubuto nushaka ubufite rukotori ariko niba ufite imbaraga zo mutima iki Imana yakuvuzeho kizaba ijambo ry'Imana aravuze ngo wa munyembaraga we. Haleluya nimo kumva hari umuntu nimo kuvugana nawe sinzi uwo ari ariko hari uw'Imana iri kumbwira ngo ko barumva hari abari kuzumva amina aramubwira ngo wa munyembaraga we nguri n'intware tiyabyemera aravuga ngo niba ndi umunyembaraga ngo ibi byose byatubayeho gute aravuga ngo genda uko izo mbaraga zawe zingana aravuga ngo se sinje ubivuze sinje ubigutegese komera kandi ushika. Imana yabwiye Yoshua iramubwira ngo nta muntu numwe uzahangara kuguhagarara imbere aravuga ngo ariko ibanga ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ngo ntukarore kubihamisha akanwa kawe namaze imyaka itatu ngira igitaramo njyenyine uko ganabwiye pastor ntariko nigitangaza simperuka gutarama mu bayumve pe ni Imana imfurundu yiriye yari yarambujije irambwira ngo banze ugume mu byumba uhuni kibigega burese kwirukanga burese ibitaramo banze ureke ariko banze ugume mu cumba wenyine ndabaza ngo ariko mana we imyaka itatu mba mu cumba senga uko ni umuhamagaro irambwira ngo se gutinda imbere y'abantu no gutinda imbere yanjye ikiza ni iki. Hallelujah! What in the middle of our door? I don't know. No, in the middle of our door. Mwibanga ukabuga ifite urwango rwose ariko umunsi wo kuvuga umuntu kamushaka ngo bavuge ngo ndamukunda kandi iriya nturari usinda urwango pi ntushobora gusinda Goliyati utaratsinda intare n'iduha apotre araza kubisubiramo kuko niwe utaramisha njyewe sinzi gutaramisha ahanje ndaharangije. Haleluya ariko ndashoje nkubwira ngo hari uko Imana ikwita wireba uko isi imeze wireba uko umeze wowe gusa menya ko Imana yakubwiye ngo wa munyembaraga iravuga ngo uko izo mbaraga zawe zingana ni wowe nategese kuzakirisha abamidiya. Haleluya abasore Imana yategese ko bazakirisha ubwoko barahari kandi sikubw'intwaro sikubw'amasasu ahubwo ni abasore bazamenya icyo Imana yabavuze bakabihagararamo ibi bintu bikatuvaho aka gasuzuguro kakatuvaho kagacika kagashira tugahagarara mu kubaho kw'Imana tukongera tukanesha. Gideoni ngo arahaguruka. Haleluya wari umunyantegeke ikintu cya mbere ngo yahereyeho ngo Imana iramubwira ngo niba ufite ubwoba genda uje mu rugerero rw'abamidiyani ngo wumve uburyo barimo kurota ngo ajyana n'umugaragu we Pura ngo bagezeyo bararota umuntu ngo yamavuga ngo narosirobe ngo rimanuka ryikubita ku ihema ry'abamidiyani ngo rigwa rigaramye umuntu ngo yamavuga ngo iyo ni inkota ya Gideoni ngo yamasubira nayo imbaraga atukuzwe bana. Haleluya muri mzi aravuga ngo iyi ni inkota y'ijambo ry'Imana niyo nkota y'umwuka uzi usoma bibiliya ryari ko muragira ngo tuzohindura igihugu tutaza dusoma bibiliya ni ukuri kose ndakurahiriye Imana yabisezeranyije abatubanjirije ba Yoshua irababwira ngo niri jambo aha ngaha nushaka uzuhamara amasaha make ariko umare andi masaha uri gusoma ijambo ry'Imana Imana idufashe kandi Imana itugire neza ku bwa Yesu amen. Jambo ryawe ma umuntu wese yigera ku ijambo ryawe umuntu wese yumva ijambo ryawe ma umuntu wese yumva ijambo ryawe data umuntu wese yigera ku ijambo ryawe ma
icyaduha tukamenya ijambo ryawe, icyaduha abana bacu bakamenya ijambo ryawe, abana bacu b'abahungu, abana bacu b'abakobwa bakamenya ijambo ryawe. Haleluya, haleluya, mwami Yesu turi imbere yawe mwami, ndagushimiye data uhimbazwe ku ijambo ryawe. Ibyo kurya bihaza imitima, ibyo kurya bihaza imibiri, ibyo kurya bihorahoza. Haleluya mwami we, haleluya, haleluya, uhimbazwe data. Wino mwami Imana ugera kubarushe, ugera kubaremererewe, ugera kubacitse intege, ugera kubasubiye inyuma, babashe kumenya ijambo ryawe, bamenye ko ijambo ryawe ritabaza ngo rizarimurika hacuze umwijima, ngo rigakesha ijoro. Ijambo ryawe ni urumuri, ijambo ryawe rivura imvune, ijambo ryawe rikura umuntu gucavu, ijambo ryawe rihumuriza imitima, ijambo ryawe ni inkota kuzikebera mu yombi. Ijambo ryawe ni urumuri data, turakwishimiye, turakunezerewe mwana. Ijambo ryawe Mana, icyaduha abana bacu bakamenya ijambo ryawe, abasore bacu bakamenya ijambo ryawe, abana bacu b'abakobwa bakamenya ijambo ryawe, abasaza bakamenya ijambo ryawe. Ijambo ryawe rikabitabaza, ijambo ryawe rikaba inkota, ijambo ryawe rikaba igiti. Haleluya, haleluya, urakoze mwana, urakoze kutwumva no kutugirira neza. Ni mu izina rya Yesu Kristo mwami tubisenze. Amen. Dukomere muvuga butumwa amashi. Tugira tugikore, tugiye gusengera urubyiruko. Tugiye gusengera abahungu n'abakobwa kugira ngo babashe kumenya imbaraga Imana ibahaye. Kuko Imana kwirambira ngo harimo ba Gideon ariko ko barasekurikana. Harimo ba Gideon ariko bari gusekura ingano, ariko turashaka kumwuka wera akuzaho ukamenya icyo Imana iri kukubwira. Umurimo wawe n'umugisha wawe uri muri uwo murimo, kandi uzabera n'abandi umugisha. Imana idufashe bene data kugira ngo tubashe kuzumva. Tugiye gusengera urubyiruko rwacu kugira ngo ruve mu kurangara, babashe gufata, babashe gufata intwaro. Ikintu cya mbere Gideon yahereyeho, yasenya ibicaniro bya Baali, arabisenya ngo arangize asana ibicaniro by'Imana. Tugiye gutangira kuri cyo, maze musingire ibyo Imana iri kubabwira. Data, mu izina rya Yesu turagushimira, imbaraga z'Imana zikomeye, ndagushimira ku bw'uyu munsi. Imana yo kwiringirwa, Imana yo kwizerwa ibihe byose. Ndagushima mwami we, ndagushima ku bw'uru rubyiruko, ndagushima ku bw'abasore bacu, abahungu n'abakobwa bazanye muri iki gihugu n'abandi wabajanye mu mahanga, ariko wabatumye umurimo, wabatumye ivugabutumwa, wabatumye kuzana abantu kuri Yesu, wabazanye guhindura amahanga. Turabasabira imbaraga z'umwuka wera ngo bataruzura imbaraga. Buzura imbaraga z'umwuka wera, buzura umwuka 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 wera, buzuza umwuka wera data, kugira ngo baba abagabo bo guhamya bave kugusekura ingano, ahubwo binjire mu murimo wo gutabara, binjire mu murimo wo gucungwa, binjire mu murimo w'urugamba rw'Imana, binjire mu murimo w'Imana. Imbaraga z'Imana zikomeye, zikora imirimo n'ibitangaza. Harimo ibyo kurya n'ibyo kunywa, harimo gutura, harimo ubuzima, harimo amasezerano. Mana turabasabiye, ndagushimiye Mana yanjye we, kuko hari abo wahamagaye kugorora kandi bagiye kumva icyo wabahamagariye. Ibintu birimo kubacogoza byose tubikubise hasi mu izina rya Yesu. Ibyaha n'ibinyoma byose no gucogora tubikubise hasi, ngo bagarukire Imana, bahindukirire Imana, maze ubagirire ibambe, ubababarire, kandi ubambike imbaraga data, ubakoreshe mu mahanga aho ushaka kubageza hose ubabageze. Mu izina rya Kristo Yesu tubisenze, amina. Soya mature.